ngo amabombe yateye amabombe, ni ukuri ari kwihemukira cyane, namugira inama yo kubireka narekeraho, kuko hariho abantu bari kumwongoza abasore, hariho n'abantu b'urubyiruko ari kugenda ngo yise ngo big energy. Ni umwanya mwiza wo kubwira abo bita big energy ko bari inyuma y'umuntu ukoresha amagambo y'ivangura, ukoresha amagambo akura urwango mu banyarwanda. Niba wumva ko ari we muntu bagomba kukinyuma bakamushyigikira, bakamwumva, bakumva uri ushobora kubareba, nibakomeze, ariko ingaruka bazazisangira, ingaruka zava muri byo bazazisangira. Hariho urubyiruko big energy wenda umuntu yakita nk'icyo, ni nk'agatsiko nyine gakurikiye umuntu ukoresha imvugo zitandukanye abanyarwanda. Hariho rero bari kugenda, ikibabaje, hariho bari kugenda mu bigare byatangiye bazikora showbiz, ubu noneho byavuye muri showbiz byageze mu byaha. Ndagira inama rero ko bagomba kwitandukanya n'abo bantu, naho ubundi nabo bose barafatirwa mu gatebo kamwe. Yego, utagaragara nawe wihishe mu mutaka wo gutanya abanyarwanda, cyangwa se imvugo zo kwibasira kandi mu buryo ubona utabumbatira bwa bumwe bwacu nk'igihugu. Wowe mudiringa nawe muti ari umuntu uri anonymous. Iyo uvuze ngo utagaragara ninde? Umuntu akabihimba amazina kuri social media. Kwihimba amazina kuri social media ntabwo bivuga ko ubutazwi rwose pe. No kuvuga ngo ibikorera ku mbuga nkoranyambaga byose, iyo bibaye ngombwa biratahurwa. Ntabwo wavuga ngo ugende ngo wishe ngo wite amazina, hari utuzina biyita ukeke ko ntabakuzi cyangwa utamenyekana, aho no kwibeshya.